impamvu ntago igihugu aricyo cyarumbije cyonyine cyihangane n'Imana yabahamagaye yararumbije kuko Imana iduhamagara ubwabyo yagira ngo tuyibere abanyamumaro. Nimba Imana nta kiri kudusoromaho ntago ari bo bazakibona. Ubundi umumaro w'itorero mu gihugu ni ukugihesha umugisha, ni ukugihesha umugisha uturutse ku Mana, kubera ko abanyetorero ubwabo ni abanyamugisha. Amahoro, ndizera ko mumeze neza cyane, ibihe byiza, ineza y'Imana igure mu buzima bwanyu. My name is Patrick. Muri amahoro, ndizera ko muri amahoro. Mukore subscribe kuri Mama Shane Official, nimurangiza mukore share, mushireho comment, mushireho like, muramugize neza cyane. Turi kumwe na Mama Shane, uraho neza? Muraho. Umeze neza? Yego, turi amahoro. Undi utangira witonze ko kuryama gatasinze ibintu bigufatuka bitafatwa n'ibiki. Umwuka wera. Ntabwo bunitonze. Nyine ubwo uritonze ko mukanya ndaba ndeba. Ariko nubundi nabwo mba nitonze. Buriya. Ariko se mamugira ngo mbi ikintu cyajonjamye. Umeze neza? Meze neza. Amakuru y'iminsi. Turashima Imana, turi amahoro. Okay. Imana ishimwe cyane. Yego. Charlene ameze ate? Nde? Charlene. Charlene araho. Turi gukorana umurimo cyane w'Imana hano kuri Mama Charlene Official. Ejo bundi hari ikiganiro twakoranye ampata ibibazo, Imana irantabara. Yari yabaye umunyamakuru. Ese banaga umutinya ajya kubaza ibibazo? Ndamubwira ntibanze ubyandike mbanze ndebe. Yari arimo kumbaza ku bintu ngo indashyikirwa, ngo umuntu w'indashyikirwa aba ameze ati. Wamusubije ngo iki? Namubwiye ko indashyikirwa nyine ni umuntu ushobora gukurikirana. Gute cyangwa cyarakunaniye? Nabisubije neza. Yagugiye ko wasubije. Abanyamakuru baragwira. Mbese intashyikirwa ni umuntu udashobora kwirukankana ngo umushyikire. Uri kumva? Ahora gusiga. Ni umuntu uhora udepasa buri munsi kandi no muri byose nyine ni intashyikirwa. Yageze mu bibazo aba indashyikirwa, yagera mu ntambara akaba ikintu icyo ari cyo cyose agishakira igisubizo. Hanyuma rero ambaza ngo ngaho tubwire babyitikira ibintu mbese amahame agenga indashyikirwa. Nuko nyine yasanze nanjye narasomye amahame agenga indashyikirwa. Ndamubwiye amahame ane. Ihame rya mbere, ubwo wenda n'undi ashobora kuvuga ibye, njye nivugiye ibyanjye nzi. Tuyagize ubwiro bazajya kuri iki kiganiro bumve amahame. Wajya kangubaze cyanjye tune kwinjira mu kiganiro dufite uyu munsi. Aho kwima uwaguhaye no gusaba wimye wakora iki? Kwima uwaguhaye no gusaba wimye wahitamo gukora ibyo bintu byose ko ari bibi. Numve kwima uwaguhaye no gusaba uwo wimye. Afazari na ayiwe tega ibintu byose birakomeye. Ariko ushobora gusaba nibura gusaba uwo wimye, kuko ushobora kuba waramwimye kubera impamvu itaguturutseho, hari urugenekerezo. Ariko kwima uwaguhaye si ubwo kwima uwaguhaye ntabwo ari ibintu rwose. Kwima uwaguhaye ahubwo ushobora gusaba uwo wimye, kuko ushobora kwima umuntu wenda kubera impamvu zitandukanye, wanayirema ukanamubeshya, sibyo? Ariko noneho kwima umuntu waguhaye ni amakosa akomeye. Imana yaduhaye Kristo ariko igihe dusaba tukayima. Okay, reka tuganire kuri iki kintu. Hari itorero, undi ari itorero rya Kinyarwanda bariza abanyarwanda, abantu bajyaga mu itorero bakamenya guhamiriza abakobwa, abahungu bakamenya kwivuga n'ibindi bitandukanye. Bakigiramo umuco wa Kinyarwanda, imyitwarire, kuri umwana adakwiriye kuba igifura, bagomba kwitwara, bagakura bamenye ayo makuru. None mvuga na itorero rya Gikristo cyangwa se idini cy'itorero rya Gikristo, umumaro w'itorero mu gihugu ubona ari uwuhe? Ndavuga itorero ry'abantu basenga pa itorero ry'abantu basenga. Okay, reka nkubwire. Hari abantu bafite ibigo bikorera mu gihugu. Yego. Ibyo ngibyo wajya kureba ukareba ibyo bigo ugasanga bifitiye umumaro abaturage b'igihugu. Hari amakampani atandukanye akorera mu gihugu. Wajya kureba ugasanga aya makampani afitiye umumaro
abanyagihugu. Hari n'abashoramari baza mu gihugu bakagirira umumaro igihugu wenda batangamo n'akazi ku banyagihugu. Muri make ikintu cyose gikorera mu gihugu n'umuntu uje gukorera mu gihugu, ikintu cya mbere babanza kureba, bareba umumaro n'umusaruro n'icyo azamarira abantu muri rusange, atari inyungu ze ku giti cye. Niko mbyumva nubwo ntabibamo. Hanyuma itorero rero naryo riba rikwiye kugira umumaro mu gihugu. Umumaro rero warumbwiye ngo umumaro w'itorero mu gihugu ni uwuhe? Ubundi umumaro w'itorero mu gihugu ni ukugihesha umugisha. Ni ukugihesha umugisha uturutse ku Mana, kubera ko abanyetorero ubwabo ni abanyamugisha. Kandi nubwo abo bashoramari n'abafite amakampani, abantu benshi b'abanyamaboko bafite amakashi bakorera mu gihugu, hari iterambere bageza ku gihugu, ariko iterambere bageza ntago rimeze nk'abanyetorero. Kuko navuga ngo abo ngabo bakora mu buryo bw'umubiri, ariko itorero rigakora mu buryo bw'umwuka. Burya n'abantu kugira ngo bazamenye umumaro w'itorero nyirizina, umuntu akavuga ati burya ryari rifite umumaro, nuko wenda bizamenyekana hanini kuri finali, umunsi rizaba ryavuye mu isi, nibwo abantu bazamenya umumaro. Ariko umumaro w'itorero urahari. Kubera iki? Burya imbaraga z'amafaranga zigira aho zigarukira, ariko imbaraga z'amasengesho zo ntago zigira aho zigarukira. Abantu tuba dufite abanyabwenge, tukagira abashakashatsi, tukagira abayobozi bazi gushakashaka ndetse no kureberera abaturage, ariko baha abanyagihugu bashobora kugira umumaro wo kugisengera, kandi bakagira n'undi mumaro wa kabiri. Undi ni imimaro ibiri: kugira umumaro wo gusengera igihugu nk'abakristo, abanyetorero, bakagira n'undi mumaro wo kugabanyiriza igihugu stress. Kuko igihugu cyo gifite abaturage benshi, burya niyo mpamvu mu bintu igihugu gikwiye gukosoma, burya abakristo hari ibintu baba badakwiye gukosoma mu gihugu. Yego. Ati abanyetorero bagombye ko abantu bamara igihugu stress cyangwa batazana ibibazo. Ko ari gusanga n'amato n'amadini nazana ibibazo, ugasanga n'umuntu wo mu itorero w'umupasiteri ariko nawe ubuyobozi bwite bwa leta buhagaze, mbese yateje ibibazo. Yego. Kuki cyagiye bibaho? Ubwo saba y'ubushinshingano se? Ahubwo bavuga ngo hari igihe bibaho, vuga ngo ahubwo binabaho cyane. Ariko natwe ni nayo mpamvu ubona bafata ingufuri bagafunga akabari, akaza no ku rusengero naho ahita akubitaho nta bintu byinshi. Kuko izo stress tugenda tugateza mu gihugu zituma agaciro n'umwimerere w'uko turi abakristo tugira imbere yabo gatakara. Ni nacyo rero nifuzaga wenda kuvuga aha hantu. Ubundi umumaro w'umukirisitu cyangwa w'itorero mu gihugu, nimba uzi ngo uri umukirisitu ufata Bibiliya, mu itorero ryose usengeraho. Hari abakristo bajya mu bagatulika, hari abakristo bajya mu bapantekote, hari abakristo abayehova n'abakristo niko bitwa simbyibuka, ariko nabo barasenga mu bayehova, mwicaci kwa ntuza. Buri wese ni umukirisitu ufite aho asengera, sibyo? Burya kandi n'abasiramu bagize gute? Barasenga mu buryo bwabo. Dore rero ikibazo gikomeye, iyo urebye igihugu cyose, hafi ya cyose cyitwa abakristo, hafi ya bose barasenga, ariko wajya mu manza z'abesikoropolisi iri gukurikirana ugasangamo ba bantu, wajya mu bantu bari muri divorce ugasangamo ba bantu, wajya mu bantu bafashwe ngo basinye ku masheke atazigamiye ugasangamo ba bantu, wajya mu bantu mu madosiye y'abagambanyi igihugu gifite ugasangamo ba bantu. Ibyo bintu rero ntabwo umumaro wacu tuba tukiwumaze, kuko tugomba kumugira umumaro mu bintu bibiri. Nakunze kubivuga ngo nimba polisi iri kwirukankana ibisambo byibisha imbunda, ntabwo ikwiye kwirukankana, nta bisambo byibisha Bibiliya bikwiye kuba bihari. Ariko polisi yeje ntuvuga ngo uri igisambo cyibisha Bibiliya. Ibisambo byose ni ibisambo imbere ya polisi, imbere y'itegeko. Rero umumaro wacu uri kwangirika.
ni nayo mpamvu igihugu kizajya kidufata nk'abamanyura amazi, badufate nk'abacuruza mu isoko kubera yuko nta mumaro, tubaserereza nk'abandi. Ni nayo mpamvu amaherezo bazajya batwaka n'imisoro n'amahoro. Yego. Aha, ese Mama Sharene ubona biterwa n'iki? Uravuga ati agaciro k'itorero gihe kabura mu gihugu, kabura mu agaciro ko mu Kristo kabura mu gihugu, byaba abakristo cyangwa se itorero ryaratambikiriye mu murongo cyangwa ridatanga igisubizo bari bakeneye? Impamvu ntago igihugu aricyo cyarumbije cyonyine cyihangane. N'Imana yabahamagaye yararumbije, kuko Imana iduhamagara ubwabyo yagira ngo tuyibere abanyamumaro. Nimba Imana nta kiri kudusoromaho, ntago ari bo bazakibona. Twaratandukiriye duta inshingano ku Mana, ntago rero iryo zina ryo kwitwa abahesha b'umugisha tukirifite, kuko umuntu agomba guhesha umugisha kuko nawe hari umugisha wahawe na Kristo. Iyo umaze guhabwa umugisha n'Imana ikakubwira ngo nkugize umugisha, icyo gihe urahindukira ukaba n'umuhesha w'umugisha. Kuko tutari umugisha ku Mana, twaciye ukubiri nayo, bamwe na bamwe bakayirumbira ndetse benshi, nicyo gituma umumaro wacu utakiba. Niyo mpamvu uzajya ubona ibintu bitunguye abanyagihugu bitungura n'abasenga, ibitunguye pasiteri bigatungura na gitifu. Ubundi hari ibintu biba bikwiye gutungura gitifu, ariko byagera kuri bishop cyangwa byagera kuri pasiteri, nimba ari we koko we ntibimutungure. Ubundi bishop cyangwa pasiteri, umutambyi, abakwiye kuba umujyanama wa gitifu, hakavuga ati nyamara witware gutya, mubigenze gutya. Ubuzi ko twari dukwiye no kuvuga ngo hagiye kuza corona, kandi kuvuga ngo babe barubatse hari ahantu ho gukarabira kera. Ariko hari abahanuzi bagiye babihanura. Ariko reka nkubwire, ubuhanuzi buriho muri iki gihe Imana yabugize ubwiru, ntabwo ari ubwo ku karubanda. Hari abantu baba baryamanya amakuru y'ibizaba, Imana ikanababwira ukuntu izabana nabo muri ibyo bintu, ariko mu buryo bwa rusange. Nese ni gute umukirisitu hajya ahantu fulani Imana ikamubwira amakuru y'itorero n'igihugu, ariko uwitwa ko ayoboye intama hakabaho nta ntuza afite, hakabaho nta makuru afite, biba bibabaje. Umumaro wacu rero tuwibuke. None Mama Sharene ubona byarapfiriye he? Ko ikigaragara biragaragara ko itorero itahagaze mu mwanya, cyangwa abakristo cyangwa abahanuzi, abanyemano ntabwo bahagaze mu mwanya ngo bakore inshingano zabo mu by'ukuri, kuko uyu bivuga ndabyumva ariho byapfiriye. We nk'umukozi w'Imana, nk'umuntu usenga, ubona ibintu byarapfiriye he? Ubundi bagombaga gukora iki batakoze? Ikintu bagombaga gukora batakoze, Abisiraheli bigeze bashenga ngo barashenga ngo genda utubwirire Uwiteka, ngo genda utubwirire Uwiteka, ngo turarambiwe, ngo kwirirwa tuyoborwa n'umuntu. Uri kumva? Impamvu zabiteye, Abisiraheli bigeze bashega, baravuga ngo ntago bagikeneye kuyoborwa n'Imana. Natwe dukeneye kumera nk'abandi, tukayoborwa nk'abandi, tukagira umuyobozi. Hanyuma Imana iravuga ngo yewe ntago ari wowe banzi, ahubwo ninjye badashaka, ariko bareke ndaje mbashakira iki? Mbashakira umwami rwose bayoborwe nk'abandi. Imana ibashakira umwami witwa nde? Sawuli. Ariko Imana irabwira iti ntimubone uwo mwami mbahaye, azajya areba ibi byibushye muzo mworoye, aba ari ibyo atwara, abasigira ibintu bizonzwe. Agende mu myaka mwahinze, arebe ibintu bitoshye bimeze neza, haba ari ibyo atwara, abasigira iminyagara. Azajya ajya mu bagore banyarebemo abeza b'ibyuma, haba ari bo yitwarira, abasigira abantu basanzwe bari aho ngaho. Yarabakandamije, arabarushya, arabababaza. Ikintu rero twazize, ntujye kuri, twanze kuyoborwa n'umwuka, duhitamo umubiri, kandi ubibira mu mubiri asarura kubora. Ubu rero wenda n'umwanzuro natanga, abantu nibareka umwami Imana yongera abayobore. Yego, ubwo ntekereza ko ubutumwa bwumvikana, kandi wese agomba kumva aho ahagaze, aho uvuze itorero muri rusange. Tugana ku musozo, ese ikibazo wihangana ugisubize, ubona ubundi igihugu cyangwa ibihugu, mvuga ibihugu, biha agaciro itorero cyangwa abakristo? Reka nkubwire, wenda mvuze ngo ibihugu byangora kuko ntigeze mba muri byinshi. Wenda wavuga ngo igihugu, kuko nicyo nabashije kubamo, iki cy'u Rwanda n'ahandi nabaye. Mureke mbabwire,
umuntu utazavugira ubutumwa mu Rwanda, ntakirizwe mu Rwanda, rwose ntago mbizi ko ahandi azahabasha. Kuko igihugu cyacu gishyigikira ivugabutumwa mu buryo bwose. Hari aho ujya ukumva ngo gusenga bifite amakondisiyo, ukumva ngo bimeze gutya na gutya. Imyaka maze ndi umukristo ndi muri iki gihugu, ntago nigeze babangamira ivugabutumwa. Imyaka maze mbwiriza, sinajya kuvuga ngo polisi, ngo mvuge ngo gitifu, ngo mudugudu, ngo leta y'u Rwanda. Nabwirije mu mahoro kugeza iyi saha. Rero iki gihugu cyacu by'umwihariko ni ukuri Imana ijya inabaha umugisha kandi ikomeze kubashyigikira, kuko baha agaciro ubukirisitu. Yego, kuko badaha agaciro ubukirisitu, ibintu mbona mu nsengero igihe najyaga mvuga, ariko nk'ubu igihugu nikibireba, hari ibintu nagiye mbona akavuyo k'isengero, cyangwa ibintu ntureba nk'aba bavuga butumwa nk'ibintu biza ku macano, haburandi polisi ibintu nabakorera, ntago bubaha abantu b'Imana, kuko batabubaha no mu nsengero zabo. Kandi ibintu bikorerwa mu nsengero barabimenya ibintu bikorerwa mu nsengero n'ibintu bigaragara by'ubujiji biba mu nsengero, byose barabibona. Hanyuma bakabaha agaciro, bakanabafasha, bakanabababarira, bakabagira nk'abana babo. Rero babaha agaciro 100%. Yego, ubwo nekeza ko abanyetoro cyangwa se bo barangara. Hari n'abavuga ngo itorero ngo givanze na leta, bakabigira ibibazo, ngo leta yaje mu itorero, ngo ubundi ngo abakristo ngo bahagiye mu itorero, ngo ntabwo ugomba kuba ari umukristo ngo ajye muri politike. Yego sha. Bisoreze. Okay, ubundi nyine iyo uri umukirisitu ntukizwe neza ukaba n'injiji. Kudakizwa neza ukabivanga n'ubundi bujiji. Mana yo mu ijuru, usibye ko Imana igira abarwayi rwariza mu bitaro bitandukanye, uwo muntu aba ateye ubwoba n'imyumvire ye ibiteye ubwoba. Niba bandi tuza ahangaha turi kubwiriza, kandi kuri iyi kamera no kuri aya macano, nubwo haba ibindi bintu, ariko habamo n'ijambo ry'Imana kandi abantu barabohoka. Ugasanga bariya bakorana na Illuminati, mama Sharene yayinjiyemo, ubu ngo nyibamo, kandi sinzi uko yitwa, sinzi aho biyandikishiriza, ngo kuko waje ahangaha. Mbese ukabona ibintu by'iterambere kandi rifite Imana inyungu, ugasanga babijyanye muri bya bintu byabo byo mu butayu no mu buvumo. Kandi burya Imana ni insirimu n'inyabwenge, izi no gukorana n'igihe, kandi niyo ishaka kugukoresha mu gihe ikugira uw'icyo gihe, ikareba ukuntu ikugenza. Rero gufata inzira ukavuga ngo ntago umuntu akwiye kuba umukristo ngo ajye muri politiki, ahubwo ugomba no kujyayo cyane, kubera yuko umukristo ashobora kujya muri politiki n'Imana ikabyungukiramo. Ubwo se ahubwo dufashe wenda nk'abanyepolitike bose bakaba n'abakristo bose nubwo harimo benshi, nabyo byaba ari umugisha. Bayoboza iyo bize, bakayoboza n'umwuka. Naho rero kuvuga ngo leta yaje mu itorero, ahubwo se leta ntiri mu itorero? Iyo leta uri kuvuga harimo ababatijwe, iyo leta uri kuvuga harimo abayobozi bayobora itorero, iyo leta uri kuvuga se erega abantu bajye bamenya ko hari n'ibintu leta Imana ikoresha, leta itakoresha pasiteri. Nk'ubu njyewe najyaga ntanga icyigisho, ngo hari ibyigisho najyaga ntanga mvuga ngo kuki musukura amazu yanyu, mu nzu y'Imana mukahihorera, bagahita baca amazi ngo uriya mugore yarasaze, ariko Imana ibona ko batanyumva, ihita inyura muri leta. Ntiyabakoresheje se? Ihita turazikinga, zizongera gukingo. Rero ni ngombwa ko leta yinjira mu itorero. Yego, yitwa Mama Sharene, turi kuri channel yitwa Mama Sharene Official. Turagushimiye cyane, nimugura ubutanga. Yego, nimugura ubutanga kandi kizakoze ijyana umumaro. Mushireho comment ko jya bavuga icyo utumvishe neza umubaze, aragusubiza. Natugikoreho ubutaha, nikeneye ko yazagusobanura gishyireho cyandike, ntacyo bitwaye. Ikindi kandi ukore subscribe, nurangiza kandi ukore share, ushireho comment, birumvikana. Nurangiza ushireho na like, urabugize neza cyane. Turagushimiye cyane Mama Sharene. Urakoze nawe, turagushimiye. Ibihe byiza no kongera kunguka ibindi byinshi. Amen, ndabyakiriye. Ubuntu bw'Imana buganze muri wowe. Amen. Amen. Murakoze cyane.